mu by'ukuri koko nibyo uvuze nibyo hari igikorwa turi gutegura. Igikorwa turi gutegura turi kugitegura twese dufatanyije hamwe nk'urubyiruko ruturuka mu Rwanda ndetse no mu Burundi. Muri urwo rwego rero kubera ko twashaka gukora ubusabane, twatekereje ku mukino w'amaguru, umupira w'amaguru kugira ngo duhure. Iyi ni Das Connect TV nk'uko bisanzwe ni Eric Siusike. Reka mbasuhuze aho muherereye hose ku migabane itandukanye, nubwo ni ukuvuga muri Amerika, Afurika, mu Burayi, hano duherereye n'ahandi hose. Nizere ko mukomeje kugubwa neza. Nk'uko mubibona imbere za kamera, Das Connect TV turi kumwe n'umusore hano muri kumubona. Turagusabye ngo wibwire abadukurikiye. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Pacifique Mwitenawe, nkaba ndi umunyarwanda, nkaba nubatse, nkaba ntuye hano Denmark mu karere ka Jutland na Fyn, nkaba mba ahantu bita Tantrup. Tugiye kuganira mu ngingo zitandukanye ariko twibanda cyane ku mirimo yawe. Tugusaba kugira ngo dukorane ikiganiro, twabikoze mu rwego rwo kuganira ku bijyanye n'urubyiruko, kandi ni wowe uruhagarariye. Urumva ko nta bindi bya private turaganiraho. Uyobora urubyiruko hano muri Denmark cyangwa se bimeze bite? Nk'uko ubivuze nibyo mpagarariye urubyiruko, ariko urubyiruko rwo mu karere ka Jutland na Fyn niwo mpagarariye. Urumva ntabwo uri kure mu kiganiro, turi bugendane neza. Ni ukuvuga ngo hari diaspora ebyiri hano muri Denmark, cyangwa ndikumva Jutland na Fyn, hari n'abandi na Sheland. Niko bimeze, ariko ndizera ko mu minsi iri imbere hari ukuntu bizahuzwa bura bikabimwa, ariko muri ino minsi byasaga nk'aho ari ebyiri, amashami abiri abiri, ariko ndizera ko icyangombwa cyakorwaga nk'abanyarwanda duhurizwa hamwe, ama ibindi buriya bazabikora neza ebe umuryango umwe nyine, ntihabe ibyo bice byose. Reka noneho twinjire mu kiganiro nyirizina. Se ubona kuyobora urubyiruko nkawe nk'umuyobozi, ubona byoroshye dukurikije hano mu mahanga aho abantu baba batuye mu bice bitandukanye, se birakorohera? Murakoze cyane. Kuyobora urubyiruko cyane cyane mu mahanga, noneho kubisaba yuko ugisa nkaho ukiri mushya, niko navuga, biragoye. Ni akazi kagoyeho, ariko nanone si cyane iyo ufite ubushake, kandi nabo muri kumubona bagerageza ko bakumva. Ubona ko guhura kugira gute ni ikibazo kubera ahantu bose abari, kubera akazi n'iki byose usanga benshi bahuza, ariko nizera ko buhoro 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 biragenda bijya mu buryo, nubwo bwose nyine biragoye, ariko nizera ko wenda byari kubera yuko ari ubwa mbere aribwo nyitangira, wenda nyuma yo. Ni ukuvuga uri mushya mu buyobozi bw'urubyiruko? Ndi mushya. Ndimushya, ndibaza ntararenza n'amezi ntahari. None kuva aho utangiriye, ni nk'izembogamizi wenda umaze guhura nazo, cyangwa se uri guhura nazo mu miyoborere y'urubyiruko? Imbogamizi kuva naho uhura nazo, urumva za mbere ni uko tutaziranye bose, abenshi ntago banzi, rero urumva nta n'amahirwe tuye tugera guhura cyane. Urumva rero abenshi iyo batakuzi mutahuye, biragorana burya kugira ikintu wababwira kandi mutaziranye. Niyo yari imbogamizi ya mbere. Imbogamizi ya kabiri ni uburyo hano tumeze, cyangwa se aho abantu batuye n'ibyo baba bakora, ubusanga bigoye rero kugira ngo uzabahurize hamwe, cyangwa ushake umunsi mushobora guhura muri benshi, biragorana. Ariko nizera ko wenda mu minsi iri imbere nabwo hari ukuntu byazakemuka, umuntu afite icyizere.
none iyo habaye ibikorwa wenda guhuriza hamwe diaspora nyarwanda ubona ubwitabire mu rubyiruko mbo akenshi wenda ku bantu bakuru ubona bitabira cyane ese nka nk'umuyobozi w'urubyiruko ubona ubwitabire mu rubyiruko biba bihagaze bite niba wenda hari kuva watorwa cyangwa se kuva waba umuyobozi niba hari ama activity atandukanye wenda batumirwa mu rubyiruko cyangwa se biba ngombwa ko urubyiruko rubyitabira ubona ubwitabire bihagaze bite Navuga ko kuri ubu ngubu ntabwo ubwitabire buri hejuru ubwitabire buracyari hasi ariko ubona ko harimo akantu kagenda nibura arimo uburyo bigenda bizamuka mu ntangiriro wabonaga babura ariko ubu ngubu urabona ko urubyiruko rugerageza rukaza rero usanga akenshi bidusaba yuko duhora tubibutsa kugira ngo bitabire None numvise ko hari ibirori muri gutegura cyangwa se imyidagaduro niba ariko nabivuga ibintu byo guhura n'abarundi mukaganira sinzi ntago mbifite amakuru neza wenda ari nabandi batari babyumva birambuye ushobora kudusobanura ukuntu bimeze wenda nk'umukuru w'urubyiruko cyangwa se niba ibyo bintu bihari kugira ngo nabandi babimenye mu byukuri koko nibyo ibyo vuze nibyo ari igikorwa turi gutegura igikorwa turi gutegura turi kugitegura twese tufatanyije hamwe nka nk'urubyiruko ruturuka mu Rwanda ndetse no mu Burundi muri urwo rwego rero kwa ko twashaka gukora ubusabane twatekereje ku mukino w'amaguru umupira w'amaguru kugira ngo duhure icyo gikorwa rero turi kugitegura kizabera Vibo kizaba ku itariki 30 z'ukwa karindwi Wow. Urumva muratumiwe mwese ndetse urubyiruko rwose rwose twifuza yuko rwazaba ruhari usibye yuko twavuze twabiteguye nk'urubyiruko kandi nanone tuzi ko siporo ari ingirakamaro mu buzima bwa muntu tuzi ko turifuza ko n'abakuru babishobora bashaka kuza ba iyo yakina iminota ibiri ariko akahagera nawe akajyamo tukasabana twese ni muri urwo rwego twabitekereje muri ibyo birori se cyangwa se muri ko guhura cyangwa se kuri iyo match hari ibindi biteganyije wenda nk'ibiganiro ku rubyiruko urabona hazaba hari na diaspora y'abarundi se hari ibintu biri special wenda mwateguye ku buryo bizaganirwa n'icyo gihe cyangwa se ni match gusa nk'uko bivuze turategura ko twakino mu kino ubundi nicyo kintu nava kiri special no mupira w'amaguru hanyuma hakabaho ko tuganira hagati yacu no kumenyana hanyuma noneho tugatangira gupanga mu gihe kirambye mu by'imbere igihe kiri imbere uko tuzatugenda dukora ibintu nuko twategura ibintu nibaza ko navuga ko ni intangiriro kugira ngo tuhure noneho twese ari nk'urubyiruko tumenyane tumenye ibyo dukora tumenye n'ibyo dushaka kugeraho ndumva ari byiza cyane kabisa akoze cyane ahubwo ubwo mu bitubwe yakirikare natwe tugiye kwitegura ku buryo twanabishira no kuri Das Connected TV biri live noneho ku buryo n'utazashobora kwitabira akaba yanabikurikirana murakoze cyane ahubwo navuga ko yo ari inkunga ikomeye cyane muduteye kabisa kugira ngo nabantu bazabikurikirane babirebe nabatabashe kuhagera bari kure wenda batazabona umwanya kubwo impamvu zitandukanye ariko none ubumve ko nicyo gikorwa cyagiye ari wabona kanya anyarukireho kuri Dias Connect yakurikire arebe uko bimeze tuzagerageza tuzabikora kabisa kandi ndizera ko bizashoboka murakoze wenda tugiye ku yindi ngingo hari ikintu numvise cyateguwe no n'urubyiruko rwo mu Bubiligi niba byitwa Rwanda Youth Tour Rwanda Youth Tour urubyiruko ruzatemberera mu Rwanda sinzi niba hari cyo ubizeho wenda nabyumvise gutyo gusa ariko nta makuru dufite ese hari cyo waba ubizeho wenda ku buryo wasangiza n'abandi kugira ngo nabo babe bakwitabira icyo gikorwa ko numva ari cyiza ndabizi twarabimenyeshejwe twabimenyeshejwe biturutse muri embassy ari eko ahanini bitegurwa na diaspora y'ababiri y'u Rwanda iba mu bibiri gikora mu bibiri
babitegura barabitumenyesheje togerageza natwe kubimenyesha abandi ibaza ko icyo gikorwa kuva cyategurwa ni ku nshuro yabo hari niba nibeshya kabiri kigiye kuba urumva rero hari benshi bafite experience yo kuno gikorwa cyagenze niyo bajye badusangisha bakaduha ubutumwa bakatubwira uko biba bimeze kugira ngo tushishikarize n'abandi twaragerageje kubikora uno munsi niba nibeshye tariki esheshatu zo kwa gatandatu yari wo munsi wa nyuma w'igikorwa cya kabiri wabemeye kuzagenda kugira ngo babe bagira bakwiyandikisha no munsi nibwo bigomba kurangira so amakuru mfite ubu kugeza ubu ni uko mu baturuka mu karere ka Yurani na Fin ntabwo nari nabona bemeza ko bazajyayo ubwo impamvu zitandukanye kandi ari umunsi wa nyuma uyu munsi urumva kuko abenshi bashobora kuba ikibazo ni ikibazo ariko nyeka yuko bitewe n'igihe twabimenyeye twabyumviye nyeka yuko byaje bitinze ni ukuvuga ubukangurambaga bwaje butinze cyangwa bwabaye buke oya batumenyesheje bitinze none no kujya kugira ngo tutange ubukangurambaga tuhasanze abantu benshi baramaze gupanga gahunda zabo nibaza ko byaba byiza iyo ikintu kimenyekanye mbere y'amezi atandatu cyane cyane ko abenshi ubusanga barasabye amavakanse ugasanga rero bamaze gutegura n'ahantu bazajya nibaza ariko ubu ngubu kuko bazi ko ari igikorwa kizajya kiba buri mwaka nibaza ko ubutaha tuzitabira turi benshi birumvikana akenshi mu biganiro tugira dushishikariza urubyiruko cyane cyane kubijyanye no gukunda igihugu no kugikorera ndetse no gushora imari mu bihugu baba baraturutsemo ubwo nituvuga urubyiruko wenda kanono tuvuge muri rusange kuko turi abanyafurika kandi dushaka kubaka Afurika ariko twibanda cyane ku bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko ubu ngubu turi kuganira ku bijyanye n'urubyiruko rwo mu Rwanda cyangwa se diaspora nyarwanda usanga tubashishikariza cyane gukunda ibihugu hano wowe ubona bimeze gute mu rubyiruko uyoboye navuga ko gukunda igihugu burya ukunda igihugu cya mbere na mbere nashimira urubyiruko kuko urubyiruko ruri hano rubasha kuvuga ururimi rwacu burya icyo ni ikintu cya mbere kiranga umunyarwanda iyo ubasha kuvuga ikinyarwanda ukabasha kuba wavugana n'abandi mukumvikana burya biri mu kintu kimwe gishobora kuranga yuko umuntu akunda igihugu ururimi ikindi kandi nanone burya niba abantu umuntu mushaka guhura ukumva afite amatsiko yo kumenya neza igihugu uko kimeze ukumva yibaza se niki nakora kugira ngo ngere cyangwa ukumva ari gutegura kuzajyayo ubona ko ibiganiro biba byarabaye biba byaratanze umusaruro rero nibaza ko ku rubyiruko nyobora abo twabashije guhura cyangwa se muri rusange uko navuga nava ko bifite icyo byatanze rwose bigaragaza ko bakunda igihugu cyane cyane ubibonera nanone iyo bari kukubwira cyangwa bakavuga ukumva umuntu akubwira ngo ndi umunyarwanda akumva ko abivuga yishimye kabisa none ugereranyije se nk'ibi biganiro wenda ubona hari umusaruro bitanga kuko akenshi mbona urubyiruko badakunda nta feedback z'urubyiruko nkunda kubona ahubwo ugasanga wenda bibereye mu bindi bintu bibahuza sinzi navuga ko ni urubyiruko muri rusange burya ni hose rusanga kenshi ari ukuntu baba basa nk'aho bibereye mu isi yabo bibereye ibintu byabo bibereyemo ariko ku ruhande rumwe cyangwa ku rwo nk'aho tuhurira tukunda kuvugana ubona ko bagerageza kwerekana ko bakurikiranye ibiganiro kandi bigira icyo bibafasha ugasanga n'umuntu ari kuvuga ati ejo hari ikiganiro nakurikiranye cya mbere rero nanaheraho mpita nanagushimira kuri cano yanyu kuko ifasha benshi mu rubyiruko kwiga ururimi neza bahigira kumva ikinyarwanda bahigira kuvuga ikinyarwanda kurushaho nibaza ko ubonaho n'umusanzu twaheraho natwe tugushimira udufasha nk'urubyiruko navuga ko nanone urubyiruko burya ibikorwa bigaragara uba wakoze
niyo ataza ngo ahita bikubwira ako kanya, ariko burya abo bavugana barabibona cyangwa bakabibabwira ati muzakurikirana iki kigano iki n'iki. Okay. Yeah. Okay, reka tubyizere ko ariko babimeze. Eh, niko biri. Hari ikintu ukomojeho ikijyanye no kuvuga ingo ikinyarwanda, kuko tukora ibiganiro byacu mu kinyarwanda. Wenda nge ntekereza ko impamvu atabikurikira urubyiruko abenshi baba badashaka wenda no kuvuga icyo kinyarwanda cyangwa se no kucyumva. Kuko njye mbibona kenshi usanga hari urubyiruko rudashaka kuvuga ururimi rw'ikinyarwanda cyangwa se rudashaka kuvuga ururimi rw'iwabo. Sinzi niba ari ikibazo wenda baba badashaka kugaragaza aho baturuka, icyo kintu ukibona wowe? Ndakibona, ariko nanone navuga yuko hanini biterwa n'abantu baba bari kumwe nabo. Kuko burya ari ijya bari kumwe n'umuntu kuko bari mu kigero kimwe cyangwa se akarebaga bati uyashaka kuba afite ikibazo mu kinyarwanda, nacyumva neza, ariko nkasanga agasanga yisanzura mu kidanwa akaba arumva ariho bahera bavuga. Ariko nanone iyo uza kubareba iyo bahuye n'undi muntu bazi ko atazi wende kidanwa, babona ko bashaka kuvugana mu kinyarwanda ugasanga arakivuga, nibaza ko ari icyo kibazo. Kandi ikindi nanone navuga cyangwa se nashishikariza n'ababyeyi kubahatira kuvuga icyo kinyarwanda nyine aho bishoboka, kuko bitangirira mu rugo. Tangira mu rugo umubyeyi rero amubwiye akamwigira akamubwira tugomba kuvuga ikinyarwanda cyangwa akajya kimuvugisha kenshi, nawe abasha kukivugana n'abagenzi be. Impamvu nari nkubaje kino kibazo nuko hari benshi njya mpura nabo ugasanga ni abanyarwanda babiri cyangwa se batatu bari kumwe ari abanyarwanda, ari ugasanga bari kwiganirira runo rurimi rw'inaha, bari kwiganirira ikidanishi. Nge rimwe na rimwe hari n'igihe mbabwira ese ko muzi ikinyarwanda kuki mutari kuganira ikinyarwanda, wenda bakaba batekereza ko ndi kwivanga mu buzima bwabo, ariko aba ari ibintu bibabaje mu by'ukuri. Ariko sinzi niba hari ubukangurambaga namwe mujya mugira nko mu ishami ry'urubyiruko, wenda ribakangurira ikintu nk'icyo cyo kugira ngo bajye bibanda ku rurimi rwabo. Nibyo kandi nanone burya ikirimi cyacu ururimi rwacu tutaruvuze rumva cyaba ari ikibazo nanone. Cyaba ari ikibazo, ariko ntekereza yuko twese dufatanyije birashoboka ko ikirimi cyacu ururimi rwacu twakomesha kurukoresha neza. Aho mbivuga mbera yuko dufite abashinzwe umuco, so nabo bafite uko babikora. Nizera ko rero buhoro buhoro tugenda tubigerageza, kandi twese tuzagira aho twumve ko tugomba kuvugura ururimi rwacu mu gihe twahuye nyine, nk'uko n'ubundi tubikora n'ubwo bwose bamwe iyo bahuye. Ari n'igihe ariko nanone ku rundi ruhande rumwe ushobora kubumva, hari igihe usanga bashaka gufashanya nabo ugasanga wenda hari utaruzi ikidanwa neza ushaka kukigiramo, nabyo birashoboka. Ariko kuri ubu ngubu njye navana ibyiza kubera ko bagerageza kuvuga ururimi rwacu. Ariko hari abo bitera isoni. Nibaza ko isoni ari ukubera ko abakeka ko yaruvuze nabi. Nibyo. Nibaza ko ariko abakeka ko yaruvuze nabi, ariko burya aruvuze ukajya ubyishimira abantu bakabyishima cyangwa ukamwereka ko hari effort yakoze ukanamukosora, wenda nawe ari aho ukeka ko yavuze nabi arabikunda kuko arabyibuka akamenya ukuntu azajya abivuga. Ni iki wasaba nk'abayobozi cyangwa se embassy wenda mu kugira ngo urubyiruko rurusheho gutera imbere mu bikorwa cyangwa se mu myumvire? Mbere na mbere kuri icyo kibazo, mbere ko nyisaba turiheraho nk'urubyiruko, twebwe nk'urubyiruko nibaza ko ahanini nitwe bireba. Nitwe bireba cyane cyane kuko tugomba gutekereza ko mu gihe kizaza kiri imbere nitwe tuzaba turi bakuru, nitwe tuzaba tugize igihugu cyacu. So bisaba yuko twebwe nk'urubyiruko twitabira ibikorwa byose byateguwe, haba bitwigisha ku gihugu cyacu, yaba ku bitwigisha no kwiteza imbere, yaba mu bikorwa nanone abakuru bateguye tukabijyamo. Uko guhura kwacu bifite ikintu bidufasha kubera yuko niba twitabiriye tugaragara ko duhari kandi dufite icyo twigira ku bandi. Icya kabiri nkongera nkasaba nanone ababyeyi. Ababyeyi ni
bakomeze bashishikariza abana babo banabibutse gahunda zihari cyangwa se niba hari gahunda y'abakuru ntuve mu rugo wenyine usize umwana muzane nawe muzane nawe uko muzana buri munsi agenda abona ko hari ibyiza dufite hari ibyiza abona biruta ibindi akeka ko byari byiza cya gatatu nasaba navuga yuko ahanini na kuri embassy embassy niyo mubyeyi wacu niwe tureba nk'abanyarwanda so kandi nanone kugira ngo burya tuhagere nuko tuba twateguye ibintu tukabishyira mu bikorwa na hanyuma tugategura neza tukabereka ibisabwa kugira ngo nabo badufashe nzi neza ko bagomba biri mu nshingano zabo kugira ngo badufashe ahubwo icyo nabasaba navuga ni bitegure ko tugiye kuzajya tubakomangira kenshi tubereka ibyo tuhateguye kugira ngo nabo badufashe hanyuma kandi nanabasaba yuko bajya badutegurira ibiganiro haba no kuduhuza n'abantu bashobora kuba bariteje imbere yaba mu gihugu cyangwa se hanze b'abanyarwanda kugira ngo tugire ibindi byinshi tubigiraho byafasha urubyiruko nabo kugira ngo agire abantu batinyuka gushora mu gihugu cyabo ndetse no kugiteza imbere ndari nkubaje wenda ku bijyanye n'ubufasha wenda ku buturuka mu buyobozi cyangwa se icyo wasaba ubuyobozi noneho reka duhindukire tujye ku rubyiruko wenda dusoza ni iki wabwira nk'urubyiruko rudukurikiye cyangwa se urubyiruko rukurikira Disconnected TV ni iki wabasaba muri aka kanya muri aka kanya ubu nasaba urubyiruko rukurikira Disconnected mbere na mbere bakurikire ibiganiro bya Disconnected koko ni ibiganiro byiza kandi bigira ibyo byungura urubyiruko ndetse no muri rusange yaba n'abakuru n'umuryango nyarwanda ama ikindi nababwira ubu ngubu nabwira ni mureke kuguma mu rugo mureke kwanga kwitabira cyangwa se kuza mu bikorwa abantu bateguye mwitabire ibikorwa abantu bateguye byose uko bihari kandi nibyo bizafasha kurushaho kumenyana ndetse no kugira ibindi mwigiraho kuko burya iyo umuntu ahuye n'undi hari ikindi umwigiraho navuga rero hanini tugira ubushake bwo kwitabira ibyo bikorwa cya gatatu nabasaba nanone nasaba ko bitabira icyo gikorwa turi gutegura bose ndetse n'abakuru nabo ndabasabye nabo bazitabire tuzaboneke turi benshi murakoze rero ku kiganiro muduhaye kandi turizera ko wenda n'ubutaha nitubakenera ku bijyanye n'ibi muzitabira ubutumire bwacu murakoze cyane namwe kandi ni ko kudutumira nebaza ko byari inshingano nava ko ari inshingano zanyu ariko nanone n'iby'agaciro kuri twebwe agaciro kubera ko hari icyo bituma natwe twigira mu kiganiro cyanyu hari n'icyo bituma twumva ko dufungutse n'ubutumwa bukaba bwatambuka bukagera ku bo dushaka bose tutarinze ko tujya guhura rero mwakoze cyane kandi nanjye nditeguye igihe cyose muzankenera n'ubundi ko tujyana ikiganiro nzaba mpari murakoze cyane mugoroba mwiza rero yego kuri twese murakoze sawa yeah.